ibihe byiza kuri uwo muntu wakoze subscribe kuri Gasuku Media TV huyu ni umuhungu w'abanyarwanda Jesu Kristo wamipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore so ndagira ngo wenda mbwira abantu bagiye bakurikirana saga ya Albina Sydney ndetse na mama Tidjara Kabendera ngira ngo wenda mwabibonye umuntu bita Tidjara Kabendera yarasanzwe akorera iki YouTube channel yitwa Moriox Media bakaba bafite rero ibiganiro bagiye bakorana na Tidjara Kabendera bari barana rap bari barana uploadings imbere nyuma baza kuza kubikorera ya prod so ibyo byose nshaka kubitinda uko na Tidjara yabivuze aho yagiye gukora interview kuno munsi so ikintu giye nshaka kwibwirira aba YouTubers bagenzi banje ni iki ngiki amafaranga ya YouTube araryoha pe araryoha cyane ariko nanone aranashuka cyane. Ni ukuvuga ngo ushobora no gukora ibidakorwa kubera ko nyine ushaka ko RPM yawe izamuka kuri YouTube ugashaka gutwika ugashaka kugira ngo wowe winjize amafaranga ariko wirengagije ingaruka bishobora kuba byagira. Nta muntu bitajya bibaho cyane pe. Nta muntu bitajya bibaho twese bijya bitobaho kumva ni inkuru wakoze muri 80 kubera ko habaye agasaga runaka urashaka guhita uyigarura ariko ukirengagiza ingaruka bishobora kuza kugira ndetse na tension y'abantu ko biza kuza gufatwa muri societe nyarwanda kandi ngira ngo rwose ikintu bitaguheza ikintu bitaguheza ukigira umuntu uwo muheza ngo ni mu Rwanda rwose njye ngiyo ndibikora so muri Ox Media namonye n'inkuru batari bayikuraho kugeza n'ubu ngubu no kuvuga ngo bakomeje ku insist bamaze kubona ko inkuru yamaze kugira views nyinshi baravuga bati inkuru ntabwo twayikura ikintu ni kimwe Tidjara nk'umuntu wakoze iriya nkuru afite uburenganzira bwo kuba yayikubita counter notification kuri YouTube inkuru bakayikuraho kandi noneho na YouTube channel yabo ikajya muri risk nyine ikagira strike ibyo ni ibintu bishoboka sinje kubivugira ahangaha kugira ngo wenda bikorwe ariko nanone bishobora kuba byanakorwa nk'uko bitakorwa gusa binakozwe bwaba ubundi buryo bwo kwidefanda kuri Tidjara ako kantu mukumve mukiteho yes yewe nkunda kuvuga ibintu kandi nshobora kuba nanasubiramo kandi nkabivuga nyine mu buryo bwiza hatarimo ubugome ari ukugira ngo abantu nyine twisekera ariko tunahanurane nk'urubyiruko kugira ngo hatagira umuntu uzarengera kubera amafaranga cyangwa se kubera gushaka amaramuko akarenga umurongo ntarengwa ibyo nibyo nkunda kubibwirira buri munsi ndabivuga abantu akaba ngo Jesu kizaba mipango ni chomotsi Jesu kizaba mipango yigize Rwanda rwiza Jesu kizaba mipango ni gurya na gurya gurya ndabivuza ariko ndabivuza ibyo mvuze rimwe na rimwe mujye mwihangana mu biteneho konti kubera ko ni ibintu mba mvuze mba nanarije nkabifatira umwanya nkabitekereza havuga nti kino kintu uyu muntu aramutse agikoze gutya byarushaho kuba byiza kurenza biramutse bigiye mu buyobozi bikajya mu nteko bikagira gute ni ukuvuga ngo Tidjara aramutse anashatse yaba arega kandi akanabaka n'indi yakabara yo gukomeza gukoresha ibiganiro bye mu nyungu zabo bwite kugira ngo bakomeze binjize amafaranga ubwo bakajya banagabana ayo mafaranga erega no kuri YouTube ibyo bihano biraba iyo ugiye ugafata inkuru y'umuntu ugakora re-upload hari igihe bakubwira bati amafaranga yo kuri no nkuru muzajya muyagabana na nyiri content hano bitaba so ako kantu ngakoze kugira ngo Moriox Media na boss wayo baze kuza kugerageza bakiteho ako kantu kugira ngo bitaza kuza kubagora cyane ariko nanone kuba wenda babisiba bagasaba imbabazi Tidjara ni umubyeyi kuba bari ababarira ndabizi ni ibintu nzi neza nk'abantu bakoranye naho ubundi kuba rwose bakomeza kuresista nanone nabyo ntago bigaragara neza cyangwa se wenda nanone ishobora kuba nayo turufu bafite yo kugira ngo bongere batwike kuri Moriox Media simbizi asanga nayo turufu ari ukuntu abantu bafite bakoramo ibintu byabo kandi ugasanga wenda nabwo uburyo bwiza buba bahisemo nanjye nkaza nkagaragara ngaha nk'icyomotsi kandi wenda ntazi uburyo abandi bantu bakoramo muri sisiteme yabo bafite ukuntu baba bariyubakiye ibintu byabo gusa nge nabivugaga ngambiriye kugira ngo rwose urubyiruko rugenzi rwanjye tudakomeza gushwana n'umubyeyi wacu Tidjara cyangwa se wenda dukomeze kumugaragariza ikinyabupfura gikeya. Be kuko icyo gihe
twatakaza credibility kuri muri Ox Media nanone ikindi kandi abantu bakajya babona n'ubwo ari inzererezi n'inzana n'abantu bingegera urumva rero ibyo byose ni ibintu bishoboka kuba abantu babitekereza cyangwa se wenda bakagira uko babifata uko nguko ngewe niko bitekereza kandi ndagira ngo buri wese afite nawe uko bitekereza so ndashaka ko buri wese aza kuza gutanga comment mwahangaha kuri Kasuku Media TV usige comment yawe kugira ngo tubashe kuba twarebera hamwe uburyo iki kibazo cyaba resoli kandi kikaba resoli mu buryo bwiza cyane buciye mu mucyo ndetse no mu mahoro ku buryo Tidjara guma kuba yakomeza ku contact na bari abana bagakomeza kujya bagirana ibiganiro cyangwa se wenda bakazagana kurana in future ndagira ngo banyarwanda kazi bamukurikije Kasuku Media TV mujye mugerageza ibiganiro nk'ibi ngibi mutange comment mufunguke dutange ideas kugira ngo turebere hamwe uburyo ibintu bishobora kuba byagenda neza kandi bigakorwa mu buryo bwiza iyi ngira ni Kasuku Media TV ni wa muhungu w'abanyarwanda je skizo mu mipango icyogire mu nkuba ukore subscribe cyangwa ururira hanga hawo rwose sinjya ninginga.